niba ufashijwe n'iri sengesho ntugende udakoze aho hantu hatukura ngo ukore kuri subscribe maze natwe tukugirireho uwo mugisha uraba wifatikanyije natwe mu gusenga. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Isengesho ryaturaguye mu mva Yezu. Mana ishobora byose, wiciye ku giti cy'umusaraba kugira ngo uhanagure ibyaha byacu. Musaraba Mutagatifu wa Yezu Kristo, jya uba iminsi yose hamwe nanjye. Musaraba Mutagatifu wa Yezu Kristo, undinde ibyago byose by'umubiri. Musaraba Mutagatifu wa Yezu Kristo, unshyiremo ibyiza byose kugira ngo mbone uko nkiza roho yanjye. Musaraba Mutagatifu wa Yezu Kristo, unkuremo ubutinye bw'urupfu, umpe ubuzima bw'iteka. Musaraba Mutagatifu wa Yezu Kristo, undinde roho mbi iziboneka n'izitaboneka zimpungeho kuva ubu n'iteka ryose. Amina. Ni koko Yezu yavutse kuri Noheli. Ni koko Yezu yaragenywe. Ni koko Yezu yatuwe n'abami batatu. Ni koko Yezu yapfuye kuwa gatanu mutagatifu. Ni koko Yosefu na Nikodemu bakuye Yezu ku musaraba bamushyira mu mva nshya. Ni koko Yezu yazutse ku munsi wa gatatu. Ni koko Yezu yazamutse mu ijuru bamureba. Nyagasani, kubera ububabare wagiriye ku musaraba ari njye ugirira, cyane cyane igihe roho yawe ivuye mu mubiri wayo, uzababarire roho yanjye igihe izaba ivuye muri iyi si. Amina. Iri sengesho ryatoraguwe mu mva ya Yezu mu mwaka wa 1802 na Papa Leo wajyoherereza Kardinali Mukuru igihe yajyaga kunesha ababisha be. Uzasoma iri sengesho wese naho yakumva aho barivuga ntazapfura umutunguye, ntabwo azafatwa n'ubumara bw'inzoka cyangwa uburozi. Uzandikira undi wese, uzandikira undi iri sengesho azabona umugisha. Ubu ni Nyagasani ubwe ubivuga. Naho uzarihinyura azahanwa bikomeye. Uzaba ufite irisengesho wese azabona ikimenyetso mu ijuru mu minsi itatu imbere yo gupfa kwe. Amina. Imana ishobora byose, Bikira Mariya umubyeyi w'Imana, Yesu Kristo umwana w'Imana akomeze kubana namwe, tufasha no guturengera muri byose. Amina.